Mupenda watu wetu migisha yakambira hanje none kugiye Gisele barayibonye migisha yose kamwe yakwifurije muzicarana n'ibikomangoma mwana wawe Gisele wangu mupenda watu wetu Gisele wetu Gisele mupenda watu mbega urupfu rwari rumwe urupfu ruragutwaye mwana wanjye Gisele wangu mama bye bye mtoto yangu Gisele wetu baba Gisele wetu unakupata mama yangu arendaga nacha bebe none nawe niko bigenze uwo numuragiye kinzanira wasize Zanira wetu mama, ona mtoto yako nzanira, Gisele mupenda watu. Mwana wanjye ukunda abantu bose agamenya kubana na buri wese uko ari mupenda watu wetu mupenda watu anaenda Gisele wangu matoto yangu igihe mu rugo nyiraho yari yarashatse bafite cyane y'abafite ari mu kintu abafite umukozi ari gukorera
Ako amugana utevana arimo adakunda wese atashatse ibihindura ariko amubura muri byo Gisele wetu mtoto wa mapendo mupenda watu niwe warukuye n'izina rya mukunzi wetu Gisele wetu Ana turamushimiye imirimo itangaza umukora turi muri iyi nzu umugambi wawe mwiza no kugutegura nitwe byadutungura usaba iyi mitima iye kwihanga usaba iyi umuryango iye kwihanga uwe gukomera kuko tuzi ko ibi bishushanyo bifite icyo bivuga kandi umugambi bwawe hazaba hari amahoro turi kumwe na Gisele ataryamye muri iyi serivisi aririmba indirimbo z'agahozo ibyo tuzatunezeza urakoze rero iyi gahunda igiye kuba turayikuragije igenze neza nisoza mu bya Yesu amen tuze abahirano badukurikize kugira ngo dutangire dusezereho noneho bagera ku mwana na Musa abari hano baratambuka bari gusezeraho muri kudufasha kuririmba naho iyi gahunda turi gukora ku rusengero
Yakobo Aburahamu hakabaho kwira abantu barinde kuko nicyo gihe ariko gukomeza urugendo mukanya kujya gukomereza hariya ku rusengero turakomeza umwuka wera kuko no mufasha ndane natwe kandi bikora byose kandi byose gusa tuze kubwira ubuntu kwa Kristo twisabye mu kayo gushima bose basohotse basaba famiye kugira ngo ize n'umwana kugira ngo bafate nuko ishaka aribyo ariko ari inzozi Imana ishaka aribyo narimenya rwose ariko zikonza ni kuki turizwa n'ibyago biriho kandi ari byo muzi ni kuki turizwa n'ibyago Imana yamugisha tugeze mu mwanya ntabwo turi buze gukora protokole ndende kuko turi nabimukira rero tugomba nubwo rutamenyerwa ariko niyo nzira yacu twese. Imana rero mwese bakomeze turabishimiye mwese mwadutabaye Imana ibagirire neza. Mara moyo uchoka, safari ni ndefu, nami ufa moyo kwa mengi. Siku njema yaja kwetu juu mbinguni, tutapumzika milele. Yoroshe gukurikira Yesu ngo atuyobore inzira zorosha umutima urushe inzira ikaramba
maze ngacogozwa na byinshi. Nibuka umunsi mwiza uzaza kuri twe, tuzaruhuka iteka ryose. Bakundwa, ntabwo ari inzira yoroshe gukurikira Yesu, ngira ibikomeye azabyorosha. Haleluya. Turasoma amagambo make kubera uyu mwanya. Ubutumwa ibyakozwe n'intumwa 20 murongo wa 24. Ibyakozwe n'intumwa 20 murongo wa 24. Ariko sinita ku bugingo bwanje ngo nibwire ko ari ubw'igiciro kuri nje, kuko nkwiriye kurangiza urugendo rwanje n'umurimo nahawe n'umwami Yesu wo guhamya ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana. Abaheburayo 7:13. Urwandiko rw'Abaheburayo 13 murongo wa 7 ngira ngo reka tubasome. Mwibuka babayoboraga kera bakababwira ijambo ry'Imana, muzirikane iherezo ry'ingeso zabo, mwigane kwizera kwabo. Amen. Twongeye gushimira Imana iduhaye uyu mwanya guherekeza intwari itabarutse. N'ubuntu bw'Imana abantu bagiriwe ubuntu guherekeza umuntu urangije. Arangije neza, ntabwo badufite, nta nabimenyetso kwirirwa tubaza, ariko arangirije muri Kristo Yesu. Ndakuvuga ibintu byo kurangiza. Hari igice kivuga mu mubwiriza ngo ni byiza gusoza kuruta gutangira. Turashima Imana ko duherekeje umuntu urangije kandi arangije neza. Haleluya. Turamuzi Gisele, kumugira no kumumenya neza. Nagiye mbona umwanya wa mugani w'Abaswahili binafsi, kandi n'umuntu wari wiyemeje mu byakora. Nabivuze kare mu nijoro ko yari afite determination, yaramaramaje. Hari umwana w'umukobwa waza guturirimbira bakove ngo naramaramaje kumukurikira. N'umwana wamaramaje gukurikira. Turashima Imana kumuherekeza. Hari ibintu bitanu kurufu abana b'Imana. Soza no kuvuga Kurani ibintu bitanu. Urupfu kwanza niki? Rufite amazina menshi. Urupfu ni urupfu nyine wa mugani, desi mu Gifaransa, ariko bakagenda baruvuga ngo n'umwuka bwa nyuma, n'ugusinzira, kandi bivuga n'ukugenda parti Gisele. Haleluya. Asanze kandi bera, arasinziriye. Iza z'urupfu rw'abera, icyambere nuko baba bapfiriye muri Kristo, baromatanye na Kristo, ini en Christe. Icya kabiri ni inyungu aba yacuruje, ni inyungu. Gupfira muri Kristo Yesu ni faida, kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Tuzamure Yesu ibiganza. Yacuruje
ni inyungu yungutse. Muryango muhumure, humura. Mushumba Filipo yungutse. Kubaho ni Kristo, ariko nimba nigendeye nungutse. Zamura Yesu ibiganza, haleluya. Yungutse. Icya gatatu cyiza cyo gupfira muri Kristo ni igiciro. Mu Gifaransa ni précieuse. Ni igiciro cyinshi. Urupfu abakunzi b'Imana rurahenze. Nimuvuge ngo rurahenze. Nicyo gituma namwe murahenze baherekeje uyu mukunzi w'Imana. Urupfu rw'abakunzi b'Imana n'urw'igiciro cyinshi mu maso y'Imana. Rufite igiciro ntibabashije kukivuga. Mushumba w'Ururembo yarize cyane, ariko ngira ngo ntibavuze uko rungana, rurarenze. Nicyo gituma Pawulo yavuze ngo kwigendera nkabana n'Umwami. Nari ndimo nsoma mu gitabo cy'Igifaransa kavuga ngo ndi tiraye de côté, mbuzi yonja. Kuba mu isi ni byiza, ariko no kugenda ni byiza cyane biruta ibindi. Umwana wacu yahisemo kugenda, kandi niko kwiza kuruta kubaho. Icya gatatu cyiza, aba yinjiye mu mahoro. Entre dans la paix. Ameingia kwa amani isiyo na mwisho, isiyo na mpaka. Afite amahoro, yinjiye mu mahoro. Esaya 57 iravuga ngo abantu b'Imana barigendera abantu wawajari, ngo ariko ntibamenye ko bahishwe ibindi bibi, bahishwe biriya tuzahura nabyo ejo. Iwe ntazahura nabyo. Gisele ameingia kwa kitanda cha amani. Tumumpe Bwana utukufu. Yinjiye mu buriri bw'amahoro. Icyo ni icya kane. Haleluya. Simuracyari ko mubyibuka. Icya mbere yapfuiriye mu Mwami, ari kumwe n'Umwami. Icya kabiri yungutse. Icya gatatu ni ikigiciro cyinshi. Haleluya. Icya kane yinjiye mu mahoro. Icya gatanu yiteguye guhabwa amakamba menshi cyane. Hari ikamba rimwe ry'abavuga butumwa abahinduriye benshi kuba bakiranutsi, bazarabagirana mu isanzure ry'ijuru. Harimo na Gisele. Humura mushumba. Imibabaro iriyongeranya kubaremera ibitsibo, iriyongeranya kubaremera ikamba. Icyanyuma cyiza nuko arimo aritegura, araruhutse, arasinziriye. Naratangaye. Arasinziriye. Hari umuntu umwe yavuze nijoro ngo ndakeka ko arimo anumva. Oya, ari ahantu hamerewe neza. Umuntu usinziriye ndi yumva. Tukagire confusion, ntabwo ashobora kutwumva. Urabona umunsi bazura Sawuli yaravuze ngo wa muntu we pourquoi me déranger, urankubaganira ndi mwitiro, ndi mu bitotsi merewe neza. Gisele amerewe neza biteye ubwoba, anapumzika. Ayo ni amakuru tuzi. Arya makuru muza mwumva yarazana na Nyamutunzi ni mifano hai, ni umugani ugana kariho, ni imigani y'ukuri, kandi ndi migani ntizivuga amazina y'abantu. Ariko uriya mugani niwe wonyine ugira amazina, bakavuga Lazaro na Nyamutunzi. Avuze ngo amerewe neza. Wewe wanyuze mwirawe, ariko umukozi w'Imana amerewe neza. Mwamfasha tukavuga ngo amerewe neza Gisele. Duhe Yesu icyubahiro. Ngaya makuru, ngiryo tangazo. Anapumzika, arasinziriye. Umwanditsi witwa René Pace yaravuze ngo haba na Yesu yaje, abantu bazaja mu ijuru bari umunsi impande zavuga, nabo bazabona bibaye vuba, kuko nta kibazo bafite, bamerewe neza, bari ku bitanda by'amahoro, byashakwe, byateguwe kera. Haleluya. Hari ijambo Yesu yavuze ngo mu rugo rwa data harimo amazu menshi. Ari mu nzu ye amerewe neza, ta derangement.
bavuze ko yari yarariwe, lakini hakuna kuumizwa, anapumzika, amerewe neza. Haleluya. Reka mbabwire igiduteye umunezero niki, nuko ashoje. Ni umugambi w'Imana ko abantu basoza. Hari abatarashoje kandi baratangiye urugendo. Hari indirimbo imwe yo mu Gatenga y'abaririmbyi Inyota ya Rufajiri izivuga abantu batashoje kandi babagabo b'abanyamaboko. Baravuga ngo Esau, Yuda batangije urugendo ariko ntibasoza. Humeneyo Fileto, umugore wa Loti, ngo intumbi zabo ndizagahambwa ngo zibera abantu kabarore. Ariko turashima Imana ku bantu basoza, kandi Imana ifasha Gisele. Paulo aravuga ngo sinitaye, icyo gihe ari mu bihe bibi cyane. Uru ni urugendo rwa nyuma gusigaga. Aravuga abahanuzi bari bamuhanuriye, abakobwa b'abahanuzi b'umugabo witwa Filipo, baravuga ngo ntuje Yerusalemu nyuruye umushumi bazamufunga, kandi ibyo bavugaga nukuri. Aravuga ngo ibyo gufungwa sinzitayeho, aho no gucibwa umutwe ntacyo bimbwiye, ariko ikindi agishinga ni ugusoza urugendo. Bakozi b'Imana, nta kindi kiraje abandi ishinga, ni ugusoza urugendo, ngo ngasoza umuhamagaro w'ubuntu bw'Imana. Gisele arashoje urugendo yatangiye, Imana imugiriye neza gusoza. Haleluya, haleluya. Mu Baheburayo niho dusojereje. Haravuga ngo mwibuka babayoboraga kera bakababwira ijambo ry'Imana, mwigane kwizera kwabo. Hepfo biravuga ngo mwite ku iherezo ry'ingeso zabo. Mwite ku iherezo ry'ingeso zabo. Igituma abantu bakoze, igituma abantu baje benshi, ikintu barimo bitaho ni tenire konje, wa mugani w'Abafaransa, kurangiza kwa Gisele. Mwigane ariko mwite cyane ku iherezo ry'ingeso zabo. Hepfo bakavuga ngo Yesu ko yarari n'ubu niko ari, ntahinduka. Imana ihumurize umuryango, Imana ihumurize itorero, Imana ihumurize amahanga, ahantu hose abadukurikiye, inshuti za Gisele. Gisele ni muzima, Gisele ni muzima. Gisele yarangije neza, ari kumaririye amahoro, amerewe neza. Kandi ibisigaye Yesu abyitaho, cyane cyane abana b'abakiranutsi. Hari abantu baraye babivuze, hari ijambo nza ntangazwa naryo. Umuntu w'Imana ukiranuka yarapfuye, asiga umugore w'umupfakazi, amusiga mu myenda, ariko amusigira gusa ikintu kimwe, gukiranuka. Kuriya gukiranuka kuzarera uriya mwana wa Gisele, kuriya gukiranuka kuzabera umwana wa Gisele amata, gukiranuka kwa Gisele kuzabera mwana Minervare ye. Ni umutungo gusiga gukiranuka, bene data. Uwo mugore abwira umukozi w'Imana ngo umugabo wanjye yarakiranukaga ariko afana imyenda ananirwa kuyishura, none baje kunjana n'abana. Murabizi abasoma Bibiliya ukuntu byakemutse, ukuntu byakemutse. Yabaye ahubwo umuntu wo gufasha abandi bantu, cyari igihe kibi. Muzi ukuntu byakemutse. Imana idufashe. Humura, humura, humura muryango. Aho Gisele yarasabwe, Pasiteri ndabizi yarahumuritse kuko afite Yesu. Muhumure bavandimwe ba Gisele, Imana ikomeze ibahumurize. Amepumzika, kandi ni byiza kuwacajayo, ni byiza kuwacariyo, ni byiza kumukunda aje ahantu heza, kandi tuzamusanga. Nimwunamishe imitwe dusenga Imana. Nishimye Imana mutumye muri iyi si, igihe cyageze arayirangiza kuvuga ubutumwa. Amen. Ndasaba abacuranzi baze bamfashe hano,
ndetse n'abaririmbyi nabo baze dufatanye kubw'uyu mwanya. Nabonye umukunzi mwiza yarankunze ntamuzi, yamfatishije umugozi arirwo rukundo rwe. Izo ngoyi ze zanteye kubibataye rwose, ngenduwe nawe n'uwanjye iteka ryose. Izo ngoyi zezaneye kubibataye rwose, ngenduwe nawe n'uwanjye kugeza iteka ryose. Nabonye umukunzi kera yarakwiriye, yarankunza mu bugingo, nawe yarayiha. None ibintu mfite byose ntabwo dukomeze gukomera mu mitima yacu dushikame. Nari ngoswe n'ibyago byinshi, umwami aradegera ampa amahoro, anshoreza urukundo. Ubwo mera ko ndamwizera, nari ngoswe n'ibyago byinshi, umwami aradegera ampa amahoro, anshoreza urukundo. Ubwo mera ko ndamwizera, arasubiza uwo mwami Yesu azaturekera. Tumufite ntacyo twikanga, tumufite ntacyo dutinya, tumufite aradutabara, tumufite twe ntacyo tuzaba, tumufite ntacyo twikanga, tumufite ntacyo dutinya, tumufite aradutabara, tumufite twe ntacyo tuzaba.
imbabazi agira ntawagerura urukundo rwe rwinshi. Uwiteka ni umunyembabazi n'umukunzi wacu udahemuka, ntawarondora imbabazi agira ntawagerura urukundo rwe rwinshi. Arasubiza uwo mwami Yesu, azaturengera. Tumufite ntacyo twikanga, tumufite ntacyo dutinya, tumufite aradutabara, tumufite twe ntacyo tuzaba, tumufite ntacyo twikanga, tumufite ntacyo dutinya, tumufite aradutabara, tumufite twe ntacyo tuzaba, tumufite ntacyo twikanga, tumufite ntacyo dutinya, tumufite aradutabara, tumufite twe ntacyo tuzaba, tumufite ntacyo twikanga, tumufite ntacyo dutinya, tumufite aradutabara, tumufite twe ntacyo tuzaba, tumufite ntacyo twikanga, tumufite ntacyo dutinya, tumufite aradutabara, tumufite twe ntacyo tuzaba, tumufite ntacyo twikanga, tumufite ntacyo dutinya, tumufite aradutabara, tumufite twe ntacyo tuzaba, tumufite Yesu, tumufite ntacyo twikanga, tumufite ntacyo dutinya, tumufite aradutabara, tumufite twe ntacyo tuzaba. murakoze, Imana ibahe umugisha. Turi gusiganwa n'igihe kuko aho tujya gushyingura bafite amabwiriza adasanzwe.